ndi kubona bitakunze, ubwo turihanganira impinduka zijyanye na naho ndi hatumye ntashobora gukora amateraniro afite kalite nk'ibisanzwe. Ni iby'uyu munsi gusa, ariko indi minsi yose light izaba imeze neza, umucyo uzaba uhagije. Murabona yuko nakoresha telefone kubera yuko computer, naho umucyo udahagije ntabwo kamera yatanga umucyo uhagije. Nizo mpinduka zabayemo kuko nakoresha na computer, ubwo nta n'ubundi bubasha gukoresha PowerPoint. Cyakora mfite amasomo menshi, ndaza kubasaba kuba ari usanzwe wamenyereye yuko tuprojeta, muraza gufata biriya zanyu, ndaza kubasaba buri muntu wese aze gusoma. Tujye kwigana muri kino cyumweru, tuzigana ibyigisho byiza cyane. Ndasaba buri muntu wese kugira ngo azahuguke. Ntabwo tuzabirangiza nk'uko nabyifuje kubera ko iminsi ni mike y'amateraniro, kandi ibyigisho ni byinshi kuri iyi ngingo, ariko bike tuzavugamo bizabagirira umumaro, ndabyizeye. Hari abari kumbwira ko ijwi mutari kuryumva, niyo mpamvu nambaye ekuteri, ni ukugira ngo ijwi ribashe ku mikrofoni ibashe kwegera hano kugira ngo mubashe kumva. Ijwi muraryumva neza? Ijwi okay. Ndikubona hari abambwiye ko bari kumva. Okay. Murakoze, murakoze. Ok. Kubera iki nifuje yuko sinanjye wabyifuje, ni Imana ishatse yuko tuganira kuri iyi ngingo. Ikintu nifuje yuko tuganiraho kuri iyi ngingo ni uko ubuyobe buruta ubundi buzabaho muri kino gihe giheruka, ni uko Satani azagarura abantu bacu bapfuye. Ikintu kigiye kuzaba mu minsi iri imbere. Abantu batize neza iyi ngingo bazahabwa n'amasomo ashyigikira ubwo buyobe, kandi abenshi bazayashingiraho bemera ubwo buyobe buzaba bwaje, bityo bitume abantu benshi bayoba. Ayo masomo rero nifuza ko twazayagiraho umucyo mbere y'uko icyo gihe cy'akaga kigera, kugira ngo umuntu wese asangwe yiteguye. Ntabwo ari ukubyigira gusa ngo tubimenye, ahubwo tuzanabivanamo n'umucyo uzashyigikira ukwizera kwacu mu buryo butangaje. Bimwe mu bibazo tuzibazaho cyangwa se umuntu ashobora kwibaza, muri hanga numero uragiye, reka nkureho kamera dukoresha audio, naho ndi naho muri uragiye ni Satani. Amen. Abagarutse. Barakurikiye. Umuntu ashobora kwibaza ikibazo ati, ese iyo umuntu apfuye ajya he? Iyo umuntu apfuye ajya he? Ese kuba Pawulo yaravuze ngo sindi yo mu mubiri ariko mu mwuka ndi hamwe n'umwami wanjye, bishatse kuvuga iki? Ese Yesu kwa nyuma yajyanye n'igisambo mu ijuru nk'uko yabivuze, cyangwa bifite ikindi bishatse gusobanura? None se mu byahishuwe ko dusomamo ahavuga yuko imyuka y'abapfuye inihira itakira munsi y'igicaniro, mu ijuru haba hariyo imyuka y'abapfuye? Ayo masomo mwese ntimuyazi? Ayo masomo mwese ntimuyazi? Ntekereza ko ayo masomo twese turayazi.
none niba ayo masomo tuyazi yaba ashatse kuvuga iki kuko ugiye ku ayo masomo ugiye kuyafata nk'ukuntu yanditse ntiwicare ngo uyige wakumva neza yuko koko swat ni ijuru hari abantu bapfuye cyangwa se ukumva yuko iyo umuntu avuye mu mubiri mu mwuka akomeza akabaho cyangwa iyo umuntu apfuye ajya mu ijuru nk'uko Yesu yavuze ku musaraba n'ibindi amasomo ni menshi Lazaro n'umukene ibyo byo twarabyiganye bamwe ndumva twarigeze tubireba ntekereza yuko hari amasomo menshi cyane mibi tuzabireba uko Imana ibyo Imana zadushoboza ibyo rero nibyo nifuza ko tuganiraho kugira ngo tube tuti ese koko iyo abantu bapfuye bajya munyemerere mbere yuko dutangira icyigisho cyacu nari mbabwiye introduction yaba iki mu byintu tuziga ariko hari amasomo menshi cyane abantu bashobora guheraho batayize neza batayumvise neza bikaba byabatera kuyoba bikaba byabatera kwemera ubuyobe bugiye kuzaza buruta ubundi nk'uko mu ntambara ikomeye tuzabibona uko iminsi igenda isi munyemere nanone tumaze dusenge Mana yacu turagushimye cyane izina ryera bw'icyubahiro turakuretse kuzuvugane natwe twigishe dusobanurire ibirenze ibyo dusoma kugira ngo tumenye ibyanditswe biri mu cyanditswe dusabye Imana Data mu izina rya Yesu Amen nyanganire okay hari uburyo butandukanye bw'imyigishirize kuri ingingo y'uko abantu bapfuye bamera abantu bamwe bavuga ko iyo umuntu apfuye ajya mu isanzure akazagaruka mu bundi buryo wenda nko ku bantu bagize amahirwe yo kujya mu Buyapani cyangwa bariyo cyangwa no mu bindi bihugu ariko hari ibintu byitwa pantheism naho abantu basenga ibyaremwe ko bavuga yuko mu byaremwe ariho abatubanjije bagiye bagaruka mu ishusho yo mu byaremwe bigatuma abantu basenga ibyaremwe cyo mu bihugu byo muri Aziya ibyo bintu birakora cyane hari abandi bantu bavuga bati tubaho rimwe nta kundi kuzongera kubaho iyo umuntu apfuye ibyo biba birangiye ese ibyo mujya mubyumva umuntu avuga ati tubaho rimwe gusa bikaba birarangiye nta bindi byiringiro byo kuzongera kubaho hari n'abandi bavuga bati umuntu yaremanywe roho idapfa iyo umuntu apfuye roho ijya mu ijuru iyo yakoze neza ariko iyo yakoze nabi roho irarimbuka ijya ikajya ikuzimu ariko umuntu yaba yararinganiye murabizera abantu babaho mu kazu yazi akabaho atari umuntu mubi cyane atari n'umuntu mwiza cyane uwo nguwo ajya muri purigatori kugira ngo abanze ababazwe by'igihe gitoya nyuma ahabwa andi mahirwe yo kugira ngo noneho azihane cyangwa ntazihane ariko n'abandi bizera yuko iyo umuntu apfuye abasinziriye nta kintu bagitekereza nta migambi bafite abameze nk'utegereje igitondo cy'umuzuko ubwo nibwo buryo bune nizo ngingo nibwo niyo myigishirize ine ihanganye ku bijyanye n'iyi ngingo muri kino cyumweru cyose nifuza yuko tutaziga dukoresheje uburyo bumwe muri ubu ahubwo tuzabaza Bibiliya tuti ni icyo uvuga ku bijyanye n'iyi ngingo kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi tutazayoba munyemerere tujye mu itangiriro igice cya kabiri mirongo karindwi nihagira
w'inkwakuzi wenda kuba ari kuri Zoom yajya ashyiraho isomo kugira ngo amasomo tujye kuganira ari menshi ariko nabari live kuri YouTube wajya amasomo tuvuze agahita ayashyira muri comment byafasha kugira ngo abakurikiye wenda badafite biriya hafi baze kujyana natwe itangiro kabiri karinganitse ngo uwiteka imana ireba umuntu umukungugu wo hasi imumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo umuntu ahinduka ubugingo buzima ntabwo bavuze ngo umuntu yaremanywe ubugingo buzima bavuze yuko umuntu hari ibintu bimugize bituma ahinduka ubugingo buzima akenshi abantu bamwe nk'uko nababwiye kuri ziya ngingo enye ububi bwa mbere bushingira mu kumva yuko umuntu yaremanywe ubugingo aricyo twita roho bamwe bita roho ariko ntabwo umuntu yaremanywe roho ahubwo umuntu yahindutse ubugingo iki mu kintu mucyumve neza kuko tuzakigaruka cyane muri kino cy'umweru umuntu ni umukungugu n'umwuka bituma umuntu ahinduka ubugingo buzima ubugingo buzima iryo jambo ryitwa ubugingo buzima ntabwo mu cyongereza ni a person ntabwo ari hari turaza gukoresha urakoze mutoni Ariete uri kuri Zoom uze gukomeza kudushyiraho amasomo y'icyongereza ya ukoresheje King James Version biraza kudufasha kuko turaza gusanga yuko ahantu hamwe hakoreshwa ubugingo ahantu amasomo amwe yagiye akoreshwa ubugingo mu cyongereza bagiye bakoresha amasomo bavuga umuntu reka tubifate amasomo amwe Mateyo 16:26 kugira ngo turebe iri jambo rikoreshwa havuga ubugingo habagendere kuvuga iki kubera ko aha ni mu itangiriro tutabyumva neza duhere mu itangiriro n'ibindi bintu byose byaza gukurikira cyangwa byazakurikira ntabwo twazabyumva Mateyo 16:26 haranditse ngo kandi umuntu byamumara iki gutunga ibintu byo mu isi byose niyaka ubugingo bwe cyangwa umuntu yatanga iki kugira ngo acungure ubugingo bwe isomo rarikurikiye umuntu byamumara iki atunze ibintu byo mu isi byose akaka ubugingo bwe ubugingo buvugwa hano ntabwo ari ubugingo buhoraho oya ahubwo umuntu byamarira iki atunze ibintu byo mu isi byose akakwa wavuga ngo ni ubuzima bwe reka turebe irindi somo ribisobanura neza cyane muri Luka 9:25 Luka 9:25 ni Yesu wavugaga ibi ariko Luka agiye kubivuga ntabwo yanditse mu cyongereza akoresheje ijambo ubugingo yakoresheje a person yavuze umuntu bivuga ngo umuntu agizwe n'umwuka n'umukungugu ibyo nibyo bigize umuntu iyo jambo bakusha bavuga ubugingo ni ubumuntu bw'umuntu urakoze Lyonso ariko ufite King James Version adushyira mu cyongereza noneho muri 9:25 tukareba hanyuma umuntu byamumara iki gutunga ibintu byo mu isi narimbuza ubugingo bwe cyangwa nabwo akaho indishyi cyongeza muri bibona murabona ko ntabwo bavuze ngo and lose soul ahubwo bavuze lose himself ndi aba iryo somo muri kene no kuba ari kuri YouTube kugira ngo bize kudufasha nabwiye ko bitewe n'ahantu ni ntabwo ndi guprojeta biraza kubagora kumva ibintu ku murongo ndimo ndabi tangiraho ariko it's okay noneho murebe muri comment murabibonye mu cyongereza baravuze ngo for what is a man advantages if he gain the whole world and lose himself or be cast away murumva yuko urakoze Giovanni Murumva yuko ntago bavuze soul nkuko mwitangije cy'27 babivuze bavuga soul nk'ubugingo iryo jambo ryakoreshejwe mwitangiriro bavuga ubugingo ntago ari ubugingo nkuko tuba tuvuga tuti ndashaka ubugingo buhoraho cyangwa nizeye Kristo mu bugingo buhoraho ahubwo n'ubu muntu iki kintu mucyumve neza kubera ko abajya kuyoba kuri iyi ngingo naho sitandashaka kwifatira abantu ni uko atangirira aha ngaha umuntu atabyumvise neza ngo yumve uwo ari we
byanamugora cyane n'ibizindi bizakurikira. Kubera ko hari amasomo amwe n'amwe agoye nibyo nababwiye, abantu bashobora kuzayoberaho cyangwa bajya bazanakoreshwa batumvise neza ibyo ari byo. Murumva yuko Imana irema umuntu iryo somo ry'isuku ubugingo buzima ndi ku bugingo buzima. Ni ukuvuga yuko umuntu ni umwuka n'umukungugu. Ntago ari ubugingo buhoraho mu byumve neza, sinzi niba introduction ndi gukora ikumvikana. Ahantu rero bakoresheje soul cyangwa ubugingo mu yindi mvugo cyangwa mu yandi magambo yashatse kuvuga umuntu mu buryo bwuzuye. Umuntu mu buryo bwuzuye. Imana iri mu muntu yamuremye mu buryo butunganye. Imuha ibyo kurya bitunganye, imuha inshingano zitunganye, imuha n'itegeko rishingiye ku rukundo ryo kutarya ku giti cy'ubugingo, ryo kutajya ku giti cy'ubwenge umenyekanisha ikiza n'ikibi. Igiti cy'ubugingo cyagomba guhora kirya kugira ngo akomeze abeho. Itangiriro cya 29. Itangiriro cyo cya 2:9. Haranditse ngo Uwiteka Imana imeza igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha ikiza n'ikibi. Ni ukuvuga ngo mu ngobyi y'Edeni harimo igiti ibiti bibiri, harimo igiti cy'ubwenge n'igiti cy'ubugingo. Igiti cy'ubugingo cyari hagati mu ngobyi, ariko igiti kimenyekanisha ikiza n'ikibi ntabwo cyo cyari hagati muri iyo ngobyi. Niko tumaze kubisoma. Iyo usomye mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero umuzingo wa 8, page 188, Ibihamya by'Itorero umuzingo wa 8, page 188, handitsemo yuko Adamu Imana yamuhaye igiti cy'ubugingo muri igishya muri iyo ngobyi kugira ngo abeho, kugira ngo niba yifuza kuzabaho by'iteka ajye ahora arya ku giti cy'ubugingo. Ikintu mucyumve neza, ntago Adamu yaremanywe kamere idapfa cyangwa se ubumuntu budapfa. Adamu yaremanywe ubumuntu budapfa kugira ngo abeho by'iteka. Niyo mpamvu Imana muri iyo ngobyi yashyizemo igiti cy'ubugingo, ni ukugira ngo niba ashaka ubugingo ajye ahora arya kuri icyo giti. Ikintu muracyumvise? Kugira ngo Adamu abeho by'iteka cyangwa kugira ngo akomeze abeho, yagomba guhora rya ku giti cy'ubugingo. Yego, ritavuze ko mutacyumvise, kandi subiremo. Itangiriro 2:9, twabonye ibiti bingahe? Twabonye ibiti bibiri. Hari igiti cy'ubugingo, hakaba n'igiti cyaje kuba intandaro nyine yo kugira ngo cyakinjire mu isi, igiti cyabuzanyijwe. Ariko igiti cy'ubugingo ntabwo cyabuzanyijwe. Igiti cy'ubugingo Adamu yari yemerewe kukiryaho. None yakiryagaho yarakoze icyaha? Reka duheraho ngaho kujya tubyumve. Igiti cy'ubugingo Adamu yagomba kukiryaho yarakoze icyaha? Oya. None kubera iki agomba kurya ku giti cy'ubugingo niba yaremanywe ubugingo budapfa? Ahari utashyizeho izina aravuze ati kugira ngo akomeze abeho. Birumvikanye. Kugira ngo yagomba gukomeza kurya icyo giti cy'ubugingo kugira ngo abeho, kugira ngo abone ubugingo. Ariko we Imana imurema Giovanni yarabaje ati Adamu na Eva ntago bari bazi ikiza n'icyo imbere yuko barya kugira kiriya giti. Bari bazi ikiza gusa, nta kibi bari bazi. Ikibi bakimenye bakimenyeshejwe na kiriya giti bariyo ko bashatse gutesta. Bashatse gutesta ikibi. Bashatse kugerageza, birangira bamenye n'ikibi, ariko ntabwo Imana igeze ibaremera kumenya ikibi. Imana ni nziza, Imana ni urukundo. Ntabwo Imana igeze irema Adamu na Eva ibahaye inshingano yo kugira ngo bamenye ikibi. Ya ikibi cyaje nyuma, turaza kubibona mu cyigisho muhumure, turaza kubibona. Baremanywe kamere nziza, baremanywe gukora ibyiza, baremanywe kumvira Imana, kandi kubaho kwabo bagombaga kubikomora
kukurya ku giti cy'ubugingo bagomba guhora bakiryaho kwa bari kuba baragomba gukomeza kurya ku giti cy'ubugingo kwa baragomba gukomeza kurya ku giti cy'ubugingo kwari kugira ngo babeho byiteka icyo giti cy'ubugingo iyo kiza kuba kidabafitiye akamaro gashingiye kugira ngo babeho byiteka ntago bari bukirye ntabwo Imana yari kugishyira muri iyo ngobyi ndihangana telefone ndi kwibuja kugira ngo byibura ngo ahantu munsi itari ahantu urumuri rubeze ko aruhagije okay kadukomeze noneho mu uko tubize kubireba turasanga buri kwezi rimwe mu kwezi Adamu na Eva bagomba kujya kurya ku giti cy'ubugingo byibura rimwe mu kwezi bagomba kujya kurya ku giti cy'ubugingo none se urupfu rwaturutse urupfu rwaturutse kuri cya giti cya kabiri kubera ko Imana Bibiliya tubwiye neza yuko hari ibiti bibiri hari giti cy'ubugingo bagomba kuryaho iteka rimwe mu kwezi kugira ngo bakomeze babeho ariko hari ikindi giti babuzijwe kuryaho uko kurya kuri icyo giti byagomba kubazanira urupfu Filbert turaza kubireba kubera iki bagombaga kujyaho rimwe mu kwezi turaza kubibona itangiro kabiri 15:17 mureke turebe urupfu rwaturutse itangiro kabiri 15:17 haranditse ngo Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde Uwiteka Imana yamutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka ariko igiti cy'ubwenge bimenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriho no gupfa uzapfa murabona neza yuko hano kurya ku giti cyabuzanyijwe niyo yari inkomoko y'urupfu so ni nkaho Imana yashyize umuntu ibintu bibiri yamushyize imbere kurya ku giti kizatuma agira ubugingo cyangwa se akarya ku giti kizatuma agira gupfa urupfu rukaza mu isi nuko urupfu rwinjiye mu isi nk'uko twese tubizi kugira ngo urupfu ruze mu isi byasabye Satani yuko anyuranya n'imvugo y'Imana turi kwibaza amasomo ukuri ku masomo avuga uko abapfuye bamera murabona yuko ntago twakumva neza ibintu by'urupfu tudatangiriye ntago twamenya neza iby'urupfu tudatangiriye hano ku nkomoko y'ukuntu urupfu rwaje mu isi impamvu nifuje yuko duhera hasi tugahera mu itangiriro Satani yanyoheje n'Imana imvugo y'Imana yavuga ngo no gupfa muzagenza gute muzapfa none ikibazo Imana yahamije yuko umuntu ashobora gukora icyaha akaba yapfa cyane rwose ariko mwumve imvugo ya Satani ari nayo ntandaro yanyishi mu myigishirize iriho uyu munsi kandi ndetse iganje amadini ya Gikristo nubwo abantu benda bibwira ngo ni inyigisho isanzwe gusa ariko igiye no kuzaba n'intandaro y'ubuyobe buheruka ubundi bugiye kuzakwira ku isi uyu munsi ubuyobe buheruka ubundi niko inyandiko dufite ivuga nzabasomera ibintu byinshi muri kino cyumweru itangiriro 3:3-5 aranditse itangiriro igice cya 3:3 kugeza ku 5 keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi ni z'Imana yatubwite ntimuzaziryeho ntimuzazikoreho mutazapfa uyu ni Eva abwira Satani mu shusho y'inzoka iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriye amaso yanyu azahuriza mu bwenge nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi ninde wazanye inyigisho ivuga yuko umuntu adapfa Imana yo yari yaravuze ati gupfa muzapfa murakoze ubwo dushingiye ku mateori tuzagenda tureba
ari nagiye kuzaba inkomoko cyangwa imbarutso yo kugira ngo abantu benshi bayobe. Exactement uko tubibona abenshi ni uko already bamaze kujya ku murongo wo kuyoboka inyigisho ya Satani. Mu yandi magambo ni imvugo yo muri Edeni. Ibibwe muri Edeni aho ibintu byatangiye n'ibintu bigiye kuzasohoreza. Ku ruhande rumwe Imana yaravuze ngo gupfa muzapfa. Kubera iki gupfa muzapfa? Ni uko muremanywe roho cyangwa imiterere ipfa. Murakurikiye? Imana yarabihamije. Ni uko yo muremyi yari izi ko yaremanye abantu na option n'uburyo bwatuma gupfa binashoboka. Ariko ku rundi ruhande hari Satani uvuga ngo gupfa ntimuzapfa uko muremye mu buryo butuma gupfa bidashoboka. So atabaho guhindagurika, so atabaho kujya mu ijuru, so atabaho kujya mu purgatory, so atabaho kujya mu ikuzimu, so atabaho kujya mu buryo butandukanye, ariko icyitwa gupfa byo ntago birimo. Murakurikiye? Murabona yuko kuva mu itangiriro hari uwazanye inyigisho cyangwa ihame ribwira abantu ati gupfa ntimuzagenza gute, ntimupfa, gupfa ntibibaho. None ubwo uwari mukuri ni Imana ivuga ko umuntu yaremanywe kamere ipfa cyangwa se roho ipfa cyangwa ni Satani wavugaga yuko umuntu roho ye idapfa. Uwari mukuri buriya hagati yabo babiri ni uwari mukuri ni Satani. Witwa Utopia ndi kubona. Aha. Okay, nawe urikosoye. Okay. Murakoze mwese. Itangiriro cya gatatu mu gatandatu. Itangiriro gatatu gatandatu yanditse ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari cy'igikundiro kandi ko ari cyo kwifuza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, aho n'umugabo we nawe ari kumwe nawe nawe arazirya. None bamaze kuzirya, ni iki Imana yababwiye? Ni iki Imana yababwiye? Reka turebe. Kuko Imana ntibeshya, Imana ntihindura imvugo yayo, Imana hari ikintu yaje kubabwira. Kandi icyo kintu ntabwo cyatinze gusohora. Itangiriro gatatu cumi n'icyenda. Imana yarababwiye ngo gututubikana ko maso yawe niko kuzaguhesha umutsima. Urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka uko arimo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzagenza gute? Uzasubira. Mu yandi magambo, Imana yahamije ibyo yavuze. Yagaragaje yuko kuko umuntu akoze icyaha nta kabuza gupfa, umuntu azagenza gute? Gupfa umuntu azapfa. Nyuma yo gucumura, Adamu kubera ko yari amenyereye kurya ku giti cy'ubugingo, yashatse kugisubirayo kujya kukiryaho. Ariko Imana iramubuza. Imana irakirinda. Kubera iki? Kuko yarya ku giti cy'ubugingo nk'uko twabibonye kare. Yitabaje ikibazo ati ubwo kubera ko ndi kwisha telefone ajya mpita nsubiza. Ntibagize ubugingo bupfa kubera ko bakoze icyaha? Igisubizo ni oya. Kubera ko Imana yaremye umuntu izi neza yuko kugira ngo abeho by'iteka ari uko adepanda ku kurya ku giti cy'ubugingo. Donc na nyuma yo gukora icyaha yarya kuri cya giti cy'ubugingo yari gukomeza kubaho by'iteka. Kubera ko kiriya giti nabahaye gihamya hano ndimo ndagisoma ibihamya by'itorero muzingo wa 8 page 188 kigaragaza yuko mu giti cy'ubugingo hari harimo imbaraga karemano, bavuze ngo ni super power, imbaraga zirenze ubushobozi zibasha gutuma umuntu abaho by'iteka. Muhumure ku muherezo ku musozo cy'igisho turaza kubona yuko natwe nitunajya mu ijuru nubwo tuzaba twaratsinze icyaha n'ibindi byose, tuzaba tugitegetswe kurya ku giti cy'ubugingo, kuko kubaho by'iteka kwacu bizaba bishingiye n'ubundi kurya ku giti cy'ubugingo. Mureke dukomeze turaza kubisobanukirwa. Nyuma yo gucumura, Adamu yashatse kujya kurya kuri cya giti kubera ko yari amenyereye kukiryaho. Imana iramubuza, irakirinda, kuko itashakaga ko umuntu aramira mu cyaha. Mwibaze ibiri kubera muri Ukraine, mwibaze reba isi irimo ba Hitler
baka batarapfuye bakagumaho ba Bin Laden bakagumaho ba Nero bakagumaho n'ubugome bari bafite n'abandi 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 aba papa bagiye bica abantu igihe cy'akarengane bakagumaho igihe cy'imyaka 1960 ese abo bantu baramira mu cyaha isi yabimeze gute ba Nero bakagumaho iyo gupfa biza kuba bitariho abantu bameze bate isabari mbi cyane none uko no mu gupfa harimo urukundo rw'Imana harimo uburinzi bw'Imana harimo protection ikomeye iri ku rwego rwo hejuru kubera ko Imana irinze inyokomo Imana rero yarinze yuko Adamu atarya ku giti cy'ubugingo amaze gucumura nkuko yari amenyereye kukiryaho ataracumura itangiriro 3:22-24 itangiriro 3:22-24 itangiriro 3:22-24 haranditse ngo Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe ku byo kumenya ikiza n'ikibi noneho atarambura ukuboko agasoroma ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri iyo ngobyi yo muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyira abakerubi n'inkota yakumuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo none yuko Imana yamubujije Imana yabujije Adamu kugira akise ku giti cy'ubugingo kubera iki twazi neza ko nakiryaho nubwo yakoze icyaha yari gukomeza kubaho ubwo kubaho byiteka cyangwa se kugira ngo roho y'umuntu ikomeze ibeho cya ubugingo bw'umuntu cyangwa se kugira ngo umuntu nyirizina akomeze abeho bisaba iki umuntu yaremanywe roho ikomeza kubaho Giovanni yabisubije neza kugira ngo umuntu akomeze kubaho bimusaba kubaho arya ku giti cy'ubugingo kuko nuri mu cyaha iyo arya ku giti cy'ubugingo yari bikomeze kubaho by'iteka byose sumya ni magambo nta muntu n'umwe waremanywe muri we ubushobozi bwo kubaho by'iteka ntawe ahubwo kubaho by'iteka umuntu abidepanda ahandi umuntu abivoma ahandi ntabwo biri mu muntu ahubwo umuntu abivana hanze iyo muri we urakurikiye urakoze rwose witwa Utopia na Adamu ubwo bushobozi ntabwo yari afite muri we byamusabaga kubuvana hanze iki ni ikintu cy'ingenzi cyane ngo kizadufasha uko twegera imbere kuba rero Adamu atarariye ku giti cy'ubugingo birumvikana yuko atagomba kuba by'iteka ryose byanga byakunda agomba gupfa yaje gupfa Adamu yamaze imyaka 930 nyuma ye n'abandi bagenda barama indi myaka gutyo gutyo muzasoma mu itangiriro cya 5 ukuntu abantu bagiye bakurikirana bakarama imyaka myinshi icyatumye barama iyo myaka myinshi abenshi muri bo nuko bari hafi y'umuntu wari warariye ku giti cy'ubugingo donc byari igisekuru cya hafi y'umuntu wariye ku giti cy'ubugingo nyuma ye hagiye haza abandi murabizi nyuma ya Nowa abantu bagize imyaka 120 reka dukomeze wenda ntaza ku reka dukomeze tubanze turangize ibya Adamu niba umuntu arimanywe kudapfa ni ikibazo kikakubabaza kuko icyo Kristo yaje gupfa kugira ngo aho umuntu ikintu yari asanzwe afite muri we urumva atabarapfiriye ubusa kuko yaje gupfa turaza kwisoma amasomo menshi kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho none umuntu yararemanywe ubwo bugingo buhoraho cyangwa se yararemanywe iyo roho ibasha kugumaho by'iteka ryose yaba yarazi iki kuvuga yuko umuntu apfuye badapfuye ni igikorwa cya Satani cyo kugira ngo umuntu cyangwa se inyoko muntu
yange ntifuze Kristo. Kubera iki? Kuko Kristo niwe soko y'ubugingo budapfa. Amen. Muramaze gucumura hari ibintu byinshi byabayeho. Muramaze gucumura hari ibintu byinshi byabayeho, kimwe muri byo nuko umubiri watangiye kwangirika. Icya kabiri, ibyaremwe nabyo byatangiye kwangirika no guhindagurika. Icya gatatu, umuntu yari yumvira amategeko y'Imana ariko nyuma y'icyaha atangiye kwica no kuyasuzugura. Umuntu ntabwo yongeye kugira uburenganzira bwo kurya ku giti cy'ubugingo nyuma yo gucumura. Ibyo byose ni ibintu bifitanye isano. Ni ingaruka cyangwa se ni ibintu byaje nyuma y'uko umuntu amaze gucumura. Namaze kubabwira ukuntu abantu bakomotse hafi ya Adamu, genealogy z'abantu bakomotse kuri Adamu, abantu barindwi kujya kuri Metusera, muzasanga baramye imyaka myinshi, 900, 900, 900, uretse umuntu umwe aramye imyaka 777, abandi bose bagiye mu myaka 900, 900, 900. Donc urumva abantu begereye Adamu wariye ku giti cy'ubugingo bari bafite muri bo utwo dusigazwa, niba ariko navuga, two kurama imyaka myinshi mu isi babakiranuka cyangwa badakiranuka. Nk'uko twabonye yuko na Adamu yarya kuri kiriya giti nyuma yo gucumura yari komeza akabaho. Ariko nyuma ye, uko abantu bagenda hagati yabo na Adamu hazamo intera y'imyaka myinshi, niko imyaka y'abantu yagiye igabanyuka. Urugero, mu gihe cyo kwa Nowa abantu bari bageze kuri esperance, ku cyizere cyo kubaho cy'imyaka ingahe? Mu gihe cyo kwa Nowa abantu bari bamaze kugera ku gihe cy'imyaka ingahe? Imyaka 120 gusa. Ibaza abantu bavuye ku myaka 900 bageza ku gihe cy'imyaka 120. Mu gihe cya Dawidi se, nibaze murumva ukuntu abantu bakoraga ibyaha, ukuntu bajyaga kure y'Imana, ukuntu hagati y'abantu habaga ari intera hagati yabo na Adamu, niko imyaka yagabanyukaga. Mu gihe cya Dawidi abantu bageze ku myaka ingahe? 70. Mwabisa muri Zaburi cya 90:10. Zaburi 70:10, urakoze Tito. Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70. Ariko kandi tugira intege nyinshi ikagera kuri 80. Nyamara ibyira tukabyayo ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Murabona yuko abantu uko imyaka igenda ishira, uko abantu hagati yabo na Adamu agenda ajyamo intera, kubaho kwacu ni guto cyane. Adamu na Eva, urupfu babwiwe ko bazapfa ni urupfu rwa kabiri. Nashobora kuvuga ati kuki se batahise bapfa? Nuko hari intama yatambwe uhere kuremwa ku isi, Imana mu kumenyereza mu itangiriro yari yaramaze guteganya nk'icungu igomba gupfira abantu urwo rupfu rwa kabiri. Urwa mbere rwo nababwiye ko ni nk'ibitotsi, abantu bagomba kurusinzira. Tuzakomeza no kubireba mu byigisho biri imbere, ariko urupfu Imana yabwiraga Adamu na Eva ubundi rwa rupfu rwa kabiri ni urupfu abantu bapfa bakaba batandukanye n'Imana by'iteka ryose, ntazabiho n'umuzuko. Urwandiko rwa mbere rwa Petero 1:18-20 haratwereka neza yuko Kristo wari washushanyaga ya ntama yatambwe, ya ntama yishwe kugira ngo bambikwe uruhu, aho kugira ngo bakomeze bambaye ibicocero cyane rwose. Elizefan, urabibona yuko hari icyaha n'ikibi kujya kure y'Imana n'ibibi, kuko kuva ku myaka 900 ukageza ku myaka 70. Urwandiko rwa mbere rwa Petero 1:18-20 handitse ngo, kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro, mwatojwe na basekuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo. 20. Uwo Kristo yamenywe ryari? Yamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ariko yerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwacu. Amen. Murumva ko Kristo yamenywe
kera mbere y'igihe ku bwacu. Ariko Imana yamutanze mbere y'uko isi igenza gute, mbere y'uko isi iremwe. Witwa John arabaje ati, habaye icyo kugira ngo twetume imyaka 70 mu gihe Adamu yamaze mu cya 30 kandi abe yarakoze icyaha. Ubanza tutatangiranye kuko twakubwiye yuko Adamu yariye ku giti cy'ubugingo, ariko njye nawe ntabwo turakirya ntitwanakibonye. Kurya ku giti cy'ubugingo waba wakoze icyaha cyataragikoze byari birimo ubwabyo imbaraga ituma umuntu arama imyaka myinshi. Niyo mpamvu ari byiza gutangirana n'abantu ku gihe kugira ngo umuntu yumve icyigisho agihereye hasi. Sino iyo umuntu afata icyigisho hagati hari igihe asanga hari ibintu byinshi byamutambutse. Reka dukomeze. Umuntu mu bigaragara nk'uko tumaze kubibona ntabwo yigeze aremanwa ukudapfa. Na Adamu wari utarakoze icyaha ntabwo Imana yamuremanwa ukudapfa. Oya, ko ukudapfa yagukomoraga hanze muri we, ntabwo kwari kuri imbere muri we. Ibintu biri kumvikana? Ndifuza ko byumvikana, kuko mu byigisho biri imbere iyo introduction bitumvikanye ibindi byose bizaba biri complicated, bizaba biri sophisticated, umuntu aba atabyumvise. Impamvu nashyize ko duhera hasi. Adamu ntabwo yigeze aremanwa muri we ukudapfa. Ukudapfa gukomora ku giti cy'ubugingo, kandi igiti cy'ubugingo cyari muri we, cyari hanze yo muri we. Natwe niko tutaremanwa kudapfa, abo kudapfa tugukomora muri Kristo. Amen. Mukurikire. Urwa kabiri rwa Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa 8 kugeza kwa 10. Reka turebe ukuntu. Kudapfa tugukomora ahandi, tugukomora hanze y'imbere muri twe. Ntabwo kudapfa kuri muri twe, tugukomora hanze muri twe, tugukomora muri Kristo. Murebe, ubwa kabiri rwa Timoteyo 1:8-10. Ubwa kabiri rwa Timoteyo 1:8-10. Igice cya mbere 1:8-10. Nuko ntukagire isoni zo guhamya umwami wacu cyangwa izanjye imboheye, ahubwo ufatanye nanjye kurenganyirizwa ubutumwa bwiza ufashijwe n'imbaraga z'Imana yadukijije ikaduhamagara guhamagara kwera itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo ibitewe n'uko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose. Ariko none bukaba bwarerekanywe no kureka k'umukiza wacu Yesu Kristo wahinduye urupfu ubusa akerekanisha ubugingo no kudapfa ubutumwa bwiza. Amen. Ubona yuko urupfu rwa Kristo no kuzuka kwe nibyo biduhesha twebwe kuba twagira iki? Ubugingo. Ubugingo umuntu arabushaka ni icyerekana ko butari muri twebwe, kuko ikintu kiri mu muntu ntabwo umuntu agishaka, ahubwo umuntu aba agifite nyine. Ntabwo wambwira ngo nshake iyi telefone kandi nyifashe mu ntoki, ntabwo wambwira nshake kamera kandi kwibona iruhande rwanjye, ibyo ndabifite. Ariko ikintu kitari cyanjye ndagishaka kubera ko hari undi ugifite, binsaba kugikoresha imbaraga zanjye zose kugira ngo nkugereho. Baroma 2:6-7. Abaroma 2:6-7. Haranditse ngo Abaroma 2:6-7. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro bongemo n'indi jambo rimwe nashakaga. No kugenza gute kugenda biko turi hamwe. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kugenza gute? Aha, urakoze Philbert, urakoze Tite. No kudapfa, urakoze Divine. No kudapfa, urakoze Musisi. No kudapfa. Murumva ko kudapfa ntabwo biri muri twe, biri hanze muri twe ngo turabishaka. Babishakisha gukora ibyiza badacogora, Imana izabitura ubugingo buhoraho. Murumva yuko niba ari byo tugomba gushaka, tugomba kubishaka hehe? Kudapfa niba ari ibishako kubera ko bitari muri twe, ubwo tugomba kubishaka hehe? Kudapfa ntibiri muri twe, ahubwo hari ahandi biri. Ahandi biri nihe tugomba kujya kubishaka? Ni muri Kristo.
Amen. Turaza kubibona kubera iki? Kuko Kristo wenyine niwe wenyine ufite kudapfa. Ubwo kudapfa niba biri muri we, duhamagarwa kujya kubishaka muri we. Inyigisho yose rero izivuga yuko iyo umuntu apfuye abadapfuye, yandi magambo nitwereka nigabanya ubushake muri twe n'imbaraga zo kugira ngo twifuze ufite kudapfa. Ako muri kumva uburemere bw'iyi nyigisho n'ubibwayo. Uyu munsi abizeye Kristo nabo barapfa. Uyu munsi abizeye Kristo nabo barapfa. Nyogokuru wanjye nakundaga cyane yarapfuye muri 2016 niba nibuka neza. Namwe mwese mufite inshuti zanyu n'abavandimwe, ababyeyi, abo mwashakanye najya mugira ibyago bagasinzira bakava mu biri. Akuse abantu ko bizeraga Kristo baramwiyeguriye kubera iki bapfuye? Nibyo nababwiye, uru rupfu bapfa ni ibitotsi. Ariko se kubera iki ni nabyo bitavaho? Nuko impamvu kidupfa nuko tutarya ku giti cy'ubugingo, kubera ko kurama cyakubaho by'iteka cyagutinda kurama mu isi. Cyo reka nkore ijambo kurama ibyo birushaho kumvikana. Kurama gushingiye kuko umuntu arya ku giti cy'ubugingo. Njye namwe nta mahirwe dufite yo kukiryaho, kubera ko Imana yarakimuye yagisubije mu ijuru, uko tugiye kuza kubibona. None se niryo tuzagira amahirwe yo kubona uku kudapfa, tukabaho tudapfa? Ni ryari tuzagira aya mahirwe yo kubaho tudapfa? Ndabyifuza, nawe negeza kubyifuza, ko twese dutinya gupfa, biratubabaza, turarira. Ni Kristo agarutse. Kristo agarutse. Mu gitabo cya mbere cy'Abatesalonike igice cya urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike 4:5-17, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4:15, murambure vuba vuba. Iminota iratugendanye ariko dusigaje ibintu bikeya. Urwandiko rwa Abatesalonike igice cya 5:15, urwandiko rwa Abatesalonike igice cya 4:15 kugeza kwa 17. Haranditse ngo, iki nicyo tubabwira tukibwijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazabakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tuzabanziza naho atabasinziriye. Umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangwa ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo ni bo bazabanza kuzuka, maze natwe abazabakiriho basigaye, dore ko tujyana nabo mu bicu gusangana umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Hazazuka abandi, hazazuka bari muri Kristo gusa, baze basange abazabakiriho ko nabo bahindurwe. Mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15:51 kugeza kuri 54, dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahinduka mu kanya gato, ndetse mu kanya gato nk'ako guhumbya. Ubwo impanda y'imperuka izavuga, impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe butazongera kubora, natwe duhindurwe. Kuko uyu mubiri ubora, kurikire, kuko uyu mubiri ubora, 53, kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi umubiri upfa ukambikwa kudapfa. Ibyo bizaba ryari? Kristo namara kugaruka, nibwo abantu bazahindurwa bagahabwa noneho ubudahangarwa bwo kudapfa, noneho bagahabwa uburyo buzatuma babaho by'iteka. Naho ubu ngubu mu gihe cyose tuteje Kristo, bitinde bitebuke twese tuzapfa, bitinde bitebuke. Ariko uko gupfa ni ibitotsi, ni nk'uko ngubu mu kanya twese turibuze ku abakiraho amasaha ari nijoro, kuko ndi kubona muri Australia, ntekereza ko wenda bo dufite mu diferanse y'amasaha menshi. Ariko ku bantu umukanya nyuma y'iki gishobora baribuze kuryama, turaza gusinzira. Dusinzira ntabwo bivuze ko bari gifite ikintu atekereza cyagambiriye, imigambi yacu yose iraza kurangira. Kristo nagaruka rero, nibwo ibintu byose bizahinduka, nibwo ibintu byose bizahinduka. Abari muri Kristo ni bo bonyine bazahabwa ukudapfa Kristo agarutse. Kubera iki bavuze abari muri Kristo nibaza abapfiriye muri Kristo nibaza abanza kuzuka? Nuko Kristo nyirizina n'ufite ukudapfa muri we. Mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 6:13,
Urugero rwa mbere rwa Timoteyo gatatu cumi na gatatu umurongo wa kumanuka kugeza kwa cumi na gatandatu hagire udushyiraho iryo somo. Isomo ndarikunda cyane. Giovanni ati turabihuza gute no kurya ku giti cy'ubugingo? Muhumure nababwiye ko mbere yuko dusoza turaza kubibona. Haranditse ngo ndakwihanangiriza mu maso y'Imana ibeshaho byose no maso ya Kristo Yesu wahamije kwatura kwiza imbere ya Pontiyo Pilato. Witondere itegeko ntugire ikizinga habe n'umugayo kugeza kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo. Kuzerekanwa mu gihe cyako niyo ifite ubutware yonyine ihiriwe ari umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Niyo yonyine ifite kudapfa, murongo wa cumi na gatandatu, niyo yonyine ifite kudapfa, iba mu mucyo utegerwa, nta muntu wigeze kuyireba kandi nta wabasha kuyireba, icyubahiro n'ubutware budashira bibe ibyayo. Amen. Urumva Imana yonyine ifite kudapfa. Niba yonyine ifite kudapfa rero bivuze ngo nta wundi muntu n'uyu n'umwe ubaho udafite kudapfa muri we. Umuntu wese ubwo urumva kuva kuri Adamu kuzageza ku muntu wavutse uyu munsi wese muri we afite ugupfa, atinze, akenyutse cyangwa se amaze igihe, ariko bitinde bitebuke umuntu wese muri we afite iyo mimererwe n'iyo miterere yo kuba yagenza gute, yo kuba yapfa. Nyuma y'umuzuko Imana izakuraho urupfu, none tuzabaho tudapfa. Amen. Ariko bizaba biri conditional, ari nacyo mwese mwakomeje kwibaza, nacyo ngiye gusorezaho. Twese mu ijuru nyuma y'umuzuko, nubwo nyuma y'umuzuko tubuhawe tubonye ko tuzahabwa umubiri udapfa, ariko tugiye kureba ukuntu nabyo biri conditional. Donc bifite ikigombero kandi tuba turi mu ijuru. Umuntu ashobora kwibaza ese mu ijuru naho hazakomeza kubaho ikigombero? Igisubizo ni yego. Byashe makumyabiri na rimwe umurongo wa kane haratwereka yuko Imana izakuraho urupfu, izaruvanaho. Byashe makumyabiri na rimwe umurongo wa kane ni isomo twese tuzi, kuko ntekereza ko ntawe uri hano kuri uru rubuga atarabura umwe mu bantu akunda cyangwa se yakundaga, bikamubabaza ku buryo iri somo ryamugarutse mu mutwe. Haranditse ko izahanagura amarira yose ku maso yacu kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kurira cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere byose bigenje gute, bishize. Murabona yuko Imana izakuraho urupfu, izakuraho umuborogo, izakuraho kurira. Ariko kuki navuze ngo ibi bintu bizaba biri kondishono cyangwa se ibi bintu bifite ikigombero? Ni uko dufite ibintu tugomba kuzuza kugira ngo dukomeze kuzaguma muri iyo harmoni. Muri Yesaya mirongo itandatu na gatandatu makumyabiri na kabiri makumyabiri na gatatu herekana yuko kuva mu mboneko z'ukwezi kugeza ku zindi mboneko z'ukwezi no kuva ku isabato imwe ukageza ku yindi sabato tuzaba tujya imbere y'Imana. Iryo somo mwese ni murizi mu isi nshya no mu ijuru rishya ibyo Uwiteka azarema, niko bavuga. Imana tuzaba tujya imbere yayo kuva ku mboneko z'ukwezi no kujya ku zindi mboneko, kuva ku isabato imwe no kujya ku yindi sabato. Ibyo ntimwabisomye? Yesaya mirongo itandatu na gatandatu makumyabiri na kabiri na makumyabiri na gatatu. So kuba twajyayo rero rimwe mu cyumweru birumvikana, kubera ko n'ubusanzwe itegeko ry'Imana rivuga yuko abantu bagomba guterana, bagomba gusenga rimwe mu cyumweru ku isabato. Ariko kubera iki tuzaba tujyayo rimwe mu kwezi? Noneho ubwo hari gahunda ebyiri tuzaba dukora mu ijuru, hariya buri cyumweru, ariko hari na ngaruka kwezi, sibyo? Mukurikire, biri very very important. Hari gahunda ya ngaruka cyumweru, iyo tuzaba tuyizi, ariko hari na gahunda ya ngaruka kwezi. Ya ngaruka kwezi mu ijuru kuki izabaho? Gahunda ngaruka kwezi izabaho mu ijuru kubera ko tugomba kujya kurya ku giti cy'ubugingo, kuko niyo yari gahunda Imana yashyizeho mu itangiriro. Ibyashe makumyabiri na kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri. Ibyashe makumyabiri na kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri. Papa Dickson ari kuvuga ati hari abashyitsi badafite amasomo, nababwiye ntimuranyihanganira, murabona ko ndi gukoresha telefone. Abo tumenyeranye ubusanzwe murabizi ko atari byo nkora,
nuko ntabwo ahantu ndi hari kunyemerera ntabwo ari umucyo uhagije. Nabyo n'Imana ni igitangaza Imana yakoze sino sana irarwanye ku buryo ntari bunashobore gukora icyigisho. Reka dusome rero, nabasabye abantu ngo bajye bashyira amasomo ariko nabo abantu bafate Bibiliya zabo bazibumbure. Ibyashimo 22 mirongo mbere kugeza kwa kabiri yanditse ngo anyereka uruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi ruva ku ntebe y'Imana n'umwana w'intama rutembera mu nzira nyabagendwa hagati. Hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 ku buryo 12 cyera n'imbuto z'uburyo bumwe bumwe uko ukwezi gutashye ibabi byacyo byari byo gukiza amahanga. Amen. Numva yuko mu ijuru hari igiti cy'ubugingo abantu bagomba kujya kurya buri kwezi, kubera ko buri kwezi zigikera imbuto zihariye zitandukanye n'icyo zeze ukwezi gushize. Ntabwo umuntu azajya avuga ngo ukwezi gushize ariko nakiriye, ahubwo birahagije. Oya, imbuto wariye muri kuno kwezi zitandukanye n'imbuto uzajya kurya kwezi gutaha, kuko buri kwezi zera imbuto z'uburyo bumwe uko ukwezi gutashye. Bivuga ngo buri kwezi tuba tujya imbere y'Imana gufata imbuto nshya itandukanye n'iyo twafashe mu kwezi gushize. Ibintu biri kumvikana? Buri kwezi tuzaba turya ku giti cy'ubugingo. Ibyahishuwe 2:7. Ibyahishuwe 2:7 haranditse ngo ibyahishuwe 2:7 haranditse ngo ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Uzanesha ibi bigeragezo, uzanesha uyu mubiri, akanesha Satani, akanesha ibi byose turimo turanyuramo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kindi kintu azagorerwa uretse kujya kurya ku giti cy'ubugingo kitakiri muri ngo bya Eden, ahubwo kiri muri paradizo y'Imana. Amen. None ubwo ni bande bazemererwa kurya ku giti cy'ubugingo? Ndumva ari ikibazo gikomeye twanasorezaho tukibaza. Ninde uzemererwa kurya ku giti cy'ubugingo? Ibyashimo 22:14-15. Ninde ashaka kurisoma mu Cyongereza? Ariete, ndi kubona arimo aradushyira amasomo n'ubundi wayashyiraho muri King James Version cyangwa n'undi wese wayashyiraho. Urakoze Benita. Haranditse ngo hahirwa abamesera, ariko ndi muri ya Kinyarwanda. Ariko hasi n'abafite ibibazo by'Ikinyarwanda mu busobanuro baranditse ngo hahirwa abitondera amategeko y'Imana kugira ngo bemerwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Murabibona mu Cyongereza bavuga blessed are they that do his commandment. Hahirwa abitondera cyangwa se abashyira mu bikorwa amategeko y'Imana. Kubera iki kinyuranyo? Ikinyuranyo ku 15 hanze hazaba iki? Hanze hazaba bica amategeko y'Imana, hazaba abarozi, abasambanyi, abishyigikiye kujya 7, abicanyi, abishyigikiye kujya 6, abasenga ibishushanyo, irya mbere n'irya kabiri, n'umuntu wese ukunda kubeshya akanabikora. Murumva yuko niba hanze hazaba bica amategeko y'Imana, abazinjira muri urwo rurembo nabumvira, nabitondera amategeko y'Imana. Hari isomo riri gikwira twese tuzi, Yohana 3:16. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatuma itanga umwana w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Umuntu Imana yaduhaye Kristo kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo bugenje gute? Buhoraho. Binyuze mu kwakira Kristo no kumvira amategeko ye, umuntu ahabwa uburenganzira bwo kwegera igiti cy'ubugingo. Uyu muntu niwe uzajya mu ijuru akagira akise yo kurya ku giti cy'ubugingo. None gute twakwakira Kristo? Iki ni ikibazo ntekereza yuko abantu benshi bajya bibaza, kandi ikibazo cy'ingenzi umuntu wese akwiriye gusubiza. Ni gute twakwakira Kristo? Yesu mu mibereho ye, Kristo arayizi, yabayeho, aravuka, arapfa, arahambwa, arazuka. Natwe tugomba kubaho iyo mibereho ye, ariko tukayibaho mu kwizera mu buryo bwa Mwuka. Natwe tugomba kuvuka, tukavuka ubwa kabiri, kandi kuvuka ubwa kabiri bibanzirizwa no gupfa. Umuntu agapfa ku cyaha akazukira mu mibereho mishya. Iyo azukiye mu mibereho mishya ameze nk'uvutse. Reka dusome Abagalatiya 3:26-27. Isomo ni isomo ryiza cyane.
Negute twakwakira Kristo niba ubugingo buhoraho tubukomora muri we, niba kubaho by'iteka tubikomora muri we, nigute kuko niyo mbyo pfuna, nigute twajya muri we? Abagalatiya 3:26-27 karanditse ngo mwese muri abana b'Imana mubeshejwe no kwizera Kristo Yesu, kuko mwese babatirijwe muri Kristo muba mwambaye na Kristo. Isomo muri ukuntu ari ryiza. Umuntu utabatijwe akabatizwa umutizo ushushanya gupfa no kuzuka agabare muri Kristo. Umutizo ntago ndi kuvuga wo kusuka amazi, amazi ni symbol, ni igishushanyo cyerekana icyo umuntu aba yakoze. Umuntu agomba gupfa ku cyaha akazukira mu mibereho mishya. Igihe cyose umuntu adakoze ibyo bintu, igihe cyose umuntu atanyuze iyo nzira, inzira yitwa gupfa ku cyaha no kuzukira mu mibereho mishya, ntago aba ari muri Kristo. Umuntu agomba kwizera, yamara kwizera agapfa ku cyaha akanazukira mu mibereho mishya, uwo muntu aba ari muri Kristo. Imana irabihamya kandi umuntu aba agomba kubyizera. Turagambirwa rwa Yohana 5:11-12 kandi ryo somutsorezaho turagambirwa rwa Yohana 5:11-12 kandi uko guhamya nuko nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo. Ntabwo bugingo birivuze ngo bwaremanywe na Adamu muri roho idapfa. Biravuze ngo Imana yaduhaye ubugingo buhoraho. Umuntu ushaka ubugingo buhoraho cyangwa se kubaho by'iteka, kuzabaho igihe kidashira, ntabwo biri muri twe, muri kamere yacu ntabwo birimo. Nta muntu umwe uremanywe iyo roho cyangwa na uburyo bwose abantu bisobanurwa, ya ahubwo bibonerwa mu wundi. Nkuko Adamu yabikomoraga ku giti kigaragara, twebwe tubikomora kuri Kristo mu gihe uyu munsi tukiriho. Ubwo bugingo buhoraho bubonerwa mu mwana wayo ari Kristo Yesu. Ufite uwo mwana rero uyu munsi akaba afitanye isano nawe. Uko Adamu yagomba kujya kurya ku giti cy'ubugingo kigaragara, niko natwe uyu munsi duhamagarwa kugira ngo dukomeze kubaho, duhamagarwa kujya turya kuri kushushanywa n'icyo giti ariwe Kristo. Ufite uwo mwana uyu munsi n'ufite ubwo bugingo, naho udafite uwo mwana w'Imana uyu munsi nta bugingo afite. Imana iturinde, iturinde kugira ngo twe kubaho tudafite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho, kandi Imana yarabuduhereye muri Kristo. Nk'uko Adamu yari yabumuhereye mu giti, niko natwe Imana yabuduhaye muri Kristo kugira ngo tumenye yuko muri twe nta birimo, ahubwo tujye kubishaka mu wundi kugira ngo tunezezwe no kujya kubaho turya dusoroma amababi ari kuri we, kugira ngo bitubeshe kubaho by'iteka ryose. Nibyo mbasabira nanjye mu izina rya Yesu. Amen. Kapseng. Mana yacu turagushimye cyane, waturinze, uradufashije icyigisho gitambutse amahoro, uvuganye n'imitima yacu, wadukomanze muri komantari zitandukanye twabonye, nuko abana bawe bajya bavuga ko ijambo ryawe ribabereye rishya, kandi kuko natwe twese twatsinzwe. Byose inarijye yacu yagiye itubeshya, Satani akatwereka yuko muri twe hari icyo turi cyo. Tugushime yuko ukoresha ijambo ryawe akatwereka yuko ntacyo turi cyo, ahubwo twagira icyo tuba cyo turamutse tugikomeye muri Kristo. Uduhe kwifuza kugirana isano nawe Mana, uduhe kwifuza komatana nawe. Usabye Imana Data mu izina rya Yesu.